Imana ijya yumva n'ibiri mu mutima indani kandi izi no gusubiza mu mwanya wayo urukundo rw'Imana rubagote ineza y'Imana ibomeho kugira neza kwayo utangaje kubabeho
muntu wera isi yose ndabihamya ijambo ry'Imana yambwira neza ngo bashimiye kugira neza kwe n'imirimo itangaje akorera abantu be mwaka dushoje 2023 yibaza ko wabaraciye muri byinshi byaruhije umutima wawe ariko umuririmbyi yaravuze ngo buri munsi azajya mu imbaraga iyo ni isezerano yampaye Imana isumba byose ibongere mu imbaraga ibakomeze ibyiza byiwe biva ahera h'urusengero ahera h'Imana bibomeho Kiza ibyiringiro by'umutima inshuti yawe gufi yo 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 wambere agakiza ibyiringiro by'umutima inshuti yawe gufi wabonekiye mu mababa wambere agakiza ibyiringiro by'umutima inshuti yawe gufi wabonekiye mu mababa Wambere agakiza, ibyiringiro by'umutima,
inshuti ya bugufi wabonekeye mu mana wambereye agakiza ibyiringiro by'umutima inshuti ya bugufi wabonekeye mu mana Jiringiro by'umutima inshuti ya bugufi amonikiye mu bababa wambereye agakiza Jiringiro by'umutima inshuti ya bugufi amonikiye mu bababa wambereye agakiza Jiringiro by'umutima we inshuti amonikiye Wambere yagakiza we Ibyiringiro by'umutima Ishuti we Wambunikiye mu mababa Wambere yagakiza Ibyiringiro by'umutima we Ishuti ya bugufi Wambunikiye Wambere yagakiza Ibyiringiro by'umutima Ishuti magara Wambunikiye mu mababa Ayiwe wambere yagakiza Wambere yagakiza Ibyiringiro by'umutima Inshuti ya bugufi Wambunikiye mu mababa Inshuti ya bugufi Yambunikiye mu mababa Inshuti ya bugufi Yambunikiye mu mababa Inshuti ya bugufi Yambunikiye mu mababa Inshuti nyashuti we Yambunikiye mu mababa Inshuti y'ubuzima bwawe Yambunikiye mu mababa Inshuti y'ubuzima we Yambunikiye mu mababa Ineza yawe narayibonye waserutse Nagutakiye mbabaye Uranyumva Uranabara Nagutakiye mbabaye Uranyumva Uranabara Ineza yawe Narayibonye Waserutse ukeneye ayi nagutakiye mbabaye uranyumva uranabara nagutakiye mbabaye uranyumva uranabara nagutakiye mbabaye Uranyumva nagutakiye mbabaye Uranyumva Uranyumva Uranabaye Uranyumva Urangoboka Uranabara Mbabaye nihebyewe Uranyumva Shavuye we Uranabara Urandamira we Uranyumva
urangoboka undamize neza yawe mana uranyuba urandabara nagutakiye nagutakiye baba ye tu uranyuba urandabara nagutakiye nagutakiye baba ye uranyuba yo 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 urandabara Nyumba we, ura nyumba, nyumba we, ura nava, ura nyumba, ura nyumba, ane la pima niya, ura nava, ane suwe, ura nyumba, ha ha, ura nava, ura kovuka, ura nyumba, ura nava, ora hava yewe, ura nyumba, ahari kuira kuara riumu, ura nava, gacha mbi toni muri zikamu, ura nyumba. Abashimira kugira neza uranyuba Gimiri bitangaje akora abantu Uranyuba Uranyuba Nagutakiye Nagutakiye Baba ye Uranyuba Tup tup Uranyuba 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 Turashoje igitaramo cyacu. Yavuga ngo wakaryoshe nigahora mu itama. Hakundi. Ariko itangirira 16 umurongo wa 13 kumanuka. Hari inkuru ya Abrahamu na umuja wiwe Hagari. Hagari yaragiye mu butayu babaye yihebye bamwirukanye. Arangije ubwo Uwiteka ndamuvugisha ngo Hagari we subirayo. Arangije avuga ijambo rikomeye ryanejeje ngo ahimba Uwiteka wavuganye nawe izina ati uri Imana ireba. Ati mbese indeba nayiboneye na hano. Muvandimwe ukurikiye iki gitaramo situation iyo ari yo yose waba urimo ahantu Imana itareba ntahihishe ijambo rivuga neza ngo umwijima nta mwijima ubaho imbere yayo rero uyitakire irakumva izagutabara ahari warayitakira kumva uririmba ishimwe nawe uyibwire ngo uri Imana ireba urebe nibi byanjye uri Imana ireba urebe ubuzima bwanjye uri Imana ireba utunganye rwose umpamagara amazima yo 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 ranawa soza ngikubwira ngo izi gusubiza izi go zamarira mugiye cyayo izi gusubiza amarira yawe nayera ya shoboye mugiye cyayo izi gusubiza ingorane zawe Nazirazi shoboye mugiye cyayo izi gusubiza ndabashimiye mwese Imana bamugisha shimiye merci twafatanyije Imana igumugisha mwinshi shimiye kiva ducurangiye neza Imana igumugisha mwinshi nanjye nitwa Mpundu twabanye muri iki gitaramo cyiza Imana yaduhaye urakoze Shalom shalom mwaka mwiza witeka ubihimbarizwe ushirwe hejuru yaba byose rikubwiza izina ryawe kugira ngo rishirwe hejuru amahoro yawe akomeze ganze umugisha buri wese wagize uruhare kugira ngo igahunda ikorwe uyu mugoroba umugisha no hano twakoreye ineza itemba iva mu ijuru itembere muri ubuzima bwa buri wese bwa Kristo mukiza wacu amen.